This is a story iyi ni inkuru ngiye kubaganirira kuko nayo yasezeranyije TikTok, Instagram mugire vuba. Simba ndi kubarabura move za danger. Obstacles. One day, iyi ni inkuru yo kurenga bya bintu bikuziritse ya mirongo avugaga ngo ibi ni ibingose ukabirenga. A farmer's donkey umunsi umwe umuhinzi wari ufite indogobe. Iyo ndogobe yaje kugira gutya iza kugwa mu iriba ry'amazi bari barafukuye. The animal cried piteously for hours. Cyatungo riragenda rimaramo amasaha menshi riri gusakuza riri kuboroga kwabira no guhebeba kugira ngo rirebe ko ruwaza kurifasha. Farmer tried to figure out what to do. Hanyuma ubwo umuhinzi yaraje hageze atangira gutekereza ikintu kizima yakora. Finally, he decided the animal was old. Nibwo yafashe umwanzuro aravuga ati n'ubundi indogobe yari ishaje. And the well needed to be covered up anyway. Kandi n'iri riba n'ubundi nashakaga kurifunga nta mazi akivamo mazima nashakaga kuritaba. It wasn't worth it to retrieve the donkey. Aravuga ati ubwo nta n'impamvu n'ubundi iriya ndogobe sinyikeneye n'iri riba nkeneye kuritaba. He invited nta mpamvu kugira ngo njye kwirushya nkuramo indogobe. All of his neighbors arangije aragenda atumira abaturanyi be n'inshuti ze zose. Come over and help him. Arababwira ati muze mbere kutura. They all grabbed a shovel bose bafata ibitiyo and began to shovel dirt batangira gucukura into the well. Bashyira itaka muri rya riba barimo kurisiba barimo kuritaba bakabiremo na ya ndogobe yari yaguyemo kuko n'ubundi nayo ntibakikira. First, bwa mbere the donkey realized what was happening ya ndogobe yatangiye kubona ko bagiye kuyishyingura ari nzima. Yatangiye kubigora, cried horribly, itangira gusakuza ubwoba bwayije n'agahinda byayirenze. Then to everyone's amazement, hanyuma bose baje gutungurwa n'ikintu kimwe rero. He quieted down. Yaje guceceka bitunguranye ntiyongera gusakuza. Shovel loads later, hanyuma ibitiyo bagenda bajugunya ibitiyo by'itaka buri kanya. The farmer finally looked down. nyuma wa muhinzi yaje kureba muri rya riba. Well, he was astonished at what he saw. Ariko yaje gutungurwa n'ibyo yarabonye ako kanya. With each shovel of dirt that buri gitiyo bajugunyaga muri wa mwobo cy'itaka cyangwa cy'umwanda, his back, the donkey was cyagwaga ku mugongo wa ya ndogobe. Doing something amazing. Ya ndogobe yahitaga ikora ikintu kidasanzwe. He would shake it off and take a step up. Yarizunguzaga rya taka rikayivora ikagwa hasi ikarihagarara hejuru. Itaka ariko rigenda ryiyongera. Farmer's neighbors continued to shovel dirt on top. Abaturanyi ba wa muhinzi bakomezaga kujugunya itaka ryinshi aho ngaho muri uwo mwobo. The animal, he would shake it off. Bajugunya itaka hejuru ya nyamaswa. Ya nyamaswa nayo niko yagendaga yizunguza iryo taka rigwa hasi. Everyone was amazed. Mu kanya gato nk'ako guhumbya bose baratunguwe. Kubera ko ya ndogobe bagiye kubona bayibona igeze hejuru. Rya taka bayitabagaho bazi yuko bari kuyishyingura ari nzima, bari kuyihamba ari nzima. Indogobe yo yaryuririyeho irazamuka iva muri bo wa mwobo. And happily trotted off. Irangije iragenda irigenderera yikomereza to shovel dirt on you. Icyo kwigira muri iyi nkuru rero ni iki ngiki. Ubuzima buriya buzagusubiza hasi, buzakujugunyaho byinshi umwanda bukwanduze pe. Ubuzima nta kizo buzakwereka. Kinds of dirt. Buri mwanda wose ushoboka ubuzima buzawukujugunyaho. Trick to getting out of the well. Ariko uburyo uzava muri iryo riba cyangwa se muri uwo mwanda ubuzima bwagusize, to shake it off. Nukubyiyambura byose ukabyiyambura ugatera intambwe ugahura. Troubles is a stepping stone. Buri kibazo cyose uhuye nacyo mu buzima ujye ugifata nk'ibuye wakandagiraho ukurira ukazamuka. To the deepest wells just by not. Bifate nk'aho ari fondasiyo cyangwa escalier zikuvana muri wa mwobo nawe waguyemo. Never giving up. Icyo utagomba gukora ni ukuzahagarara uramenye ntuzigere uva ku bintu. Off and take a step up. Icyo uzajya ukora wowe ujye wihungura ibyo bibazo byose ubundi utera intambwe uvuga uti ndakomeza. Nimba utari kumfollowing aka kanya project, you're probably never going to see us. Ushobora kutazongera kumbona. Ubwo rero but if you are, nimba uri kumfollowing, felicitation, ahantu wageze niho naho kabisa.